wikuraho Imana amaboko kuko ntigeze igukuraho amaboko. Imana iri kugutekerezaho. Igufitiye umugambi. Mu bukumi bwawe wikiheba. Hari umugambi Imana ikubikiye. Mu bushameri bwawe, mu nzara ufite, mu buzima bukomeye, muri ibi bihombo wahuye nabyo bya corona. Hari ahantu wahombeye, Imana ifite ahantu uzungukira. Ntabwo byarangiye nicyo ninje kukubwira. Ukaba warihambye kandi ugihumeka, ukaba waratangiye kuraga, wambwira kuva ukivuka amajoro yawe waba warakesheje n'ayahe, iminsi waba waririnze n'iyihe, ese yakurinze mu myaka itambutse ntifite imbaraga zo kukurinda. Ntabwo ariko bize ubwigunge butumye abantu bagwa, ubwigunge butuma abantu batakariza Imana icyizere, kwikuraho amabono ko no kutizera bitumye abantu mujya mu byaha kugira ngo mubeho muramuke. Ariko nje kukubwira ngo Imana iracyakora, kandi nje kukubwira ngo ntabwo ariko bizaguma, maze nanjye siko bizahora. Hakuzi ko nanjye atari ko bizahora. Ibaze noneho umwana umungana nawe, njyewe mbyaye gatanuma kandi nifitiye icyizere ko ngomba kubaho kandi nkabaho neza. Ntabwo nzasazira mu marira, ntabwo nzasazira mu mubabaro, hoya hoya, ntabwo nzasazira kuri moto, ngenda kuri moto barakubeye, nzabona imodoka nitware kuri vora, kuri vora, ubundi mbe mu gipangu cyanjye kitikoraho. Urumva nimba afite icyizere nenda kuzuza imyaka 40, wowe umwana muto nka ufite imyaka 20, mana wo ibaze koko, uracyafite imbaraga, uracyafite ubushobozi. Mwitakariza Imana icyizere kuko na nyuma ya zera Imana irakora. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ndabashuhuje kuri Mama Charlene official. Imana y'amahoro ibishimire, nizere ko muri amahoro. Kandi turi amahoro kuko umwami Imana dukunda, kandi atubereye maso ndetse azajya turebera aho tutabasha kureba. Muri aka kanya rero ndabishimiye kongera kubonana namwe mu ijambo ry'Imana. Biranezeza iyo mbazaniye ibyo kurya byo mu mwuka, umutima wanjye urishima. Ndabakunda rero cyane, mwebwe abakurikiranye Mama Charlene official. Amahoro y'Imana akomeze kuganza n'imiryango yanyu. Ndabashuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda, ndabashuhuje abari mu bihugu by'abaturanyi, ababanyi ni hahandi nyine, abari mu bihugu bya Afurika, abari no mu bihugu by'Uburayi, ndabashuhuje abashinzwe umutekano, abarimu ndetse n'abaganga. Mwubahwe kandi mukomere, dukomeze gusenga kandi tukomeza no kwirinda COVID, kuko ni ibintu byuzuzanya, njya nkunda kubibabwira. Kandi nkunda no kubabwira ngo ntitugatake nk'abatagira Imana. Imana yacu irahari, ntago COVID yonyine ari ihari, ni Imana yacu irahari. Kandi amahirwe dufite nuko ari Imana itegeka COVID, ni Imana iyiyobora. Ubwo rero ihari Imana ikabiri kuyireba z'impamvu, ntacyo rero tuzaba, ahubwo dukizwe kandi dukiranuka. Dushimira Imana rero yatwongeje uyu munsi, ikaba yaduhaye uyu munsi. Kandi nubona uramutse ujya wifuza mu mugambi w'Imana, nta muntu Imana ishobora gusigira ubusa, uwo uri we wese. Nta n'umuntu wapfa kuza muri iyi si Imana itamufiteho gahunda. Umuntu wese wavutse akisanga mu isi, ujya wicara uzingwa Imana igufiteho gahunda, nubwo itarayikumenyesha, nubwo utarayimenya, ariko ntabwo wapfuye kuza mu isi. Ntabwo Imana ari yitegura imishinga yo kwirirwa ipfa ubusa kugira ngo uvuke. Imana yatanze imbaraga zikomeye cyane ko nta bushake bwa mama na papa bwahabaye, kuko kuba bahura ntabwo ari byo bivuze ngo ni nabo barema, ahubwo ya mana yakuremye ikakubumbira mu nda ya mama igufiteho umugambi. Rero mfite intego uyu munsi, mfite intego y'ijambo ry'Imana ryo kuvuga ngo ndashaka kubwira ngo ntabwo ariko bizahora, ntabwo ariko bizaguma kuba mutegereje, ntabwo ariko bizaguma pe. Imana yo mu ijuru izahindura amateka yawe. Narimbazanije ijambo ryo kubahumuriza, mbabwira ngo siko bizaguma, ntabwo ariko bizahora. Rero reka turebe ijambo ry'Imana, mbabwira ukuntu Imana ikubikiye byinshi kandi ifite umugambi wo kukunezeza. Turebe muri Yesaya ibice 60 byaho na 2, umurongo waho 8. Uwiteka yarahiye, reka duhere kuri 6, yewe Yeruzalemu shyira abarinzi ku nkike, shyiza abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na ninjoro, yemwe abibutse Uwiteka,
ntimugatuze kandi ntimugaheme ntimugaheme ntimukamuhemere kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu akahahindura ishimwe mwisi Uwiteka yarahiye ukuboko kwe kw'iburyo n'ukuboko kwe kw'imbaragaze ati nukuri sinzongera guha abanzi bawe amasaka yawe ngo bayaye nabaru bayaye n'abanyamahanga ntibaza kunywera vino waruhiye ahubwo abazayasarura abazayasarura nibo bazayarya bahimbaza Uwiteka kandi abazayiyengera nibo bazayinywera mu bikari by'ubuturo bwanjye bwera nashakaga rero ko tuganira kuri amagambo y'Imana ikintu cyuzuye mu mutima wanjye n'ukubabwira ngo ntago ariko bizaguma ntago ariko bizahora ntago ariko bizamera abantu benshi bafite ihungabana baterwa n'ibintu byinshi bitandukanye kandi buri wese mu ruhande rwe afite ahantu hari ibimubangamira nimba hari abantu bagiye bahura n'akaga n'amakuba ubundi ubuzima bw'abisiraheli iyo ntekereje ukuntu bagendaga bahura n'ababisha baba bihingiye imirima bakoherezamo bagashaka bakayisarura kandi batarayihinze bararuhaga bagakora bakavunika bakavunikira abandi ahantu bagiye banyanyagira mu bihugu bitandukanye abisiraheli bagiye bahura n'akaga bagenda bahura n'amakuba hari n'igihe bajyaga bahagurukirwa n'ababisha babo bakabiraramo bakabica ariko ndashimira Imana yagiye irwanirira abisiraheli ku babisha babo kandi abantu bose bagenda bamenya ko buryo abisiraheli ari ubwoko bw'Imana hari abantu rero mwamaze kwikatira burundu hari abantu bamaze kwitakariza ikizere hari abantu muzi ko byarangiye ariko aka kanya ngenje kukubwira ngo ntago ariko bizahora nubwo nta nagacu uri kubona ubundi yimvura igiye kugwa hari ukuntu ikuba hari igihe umuntu aba mu buzima ariko ntabone nagacu ndetse akaba wa muntu witwa ngo nihebeye mpebeye urwaje abana bakabahimba amazina niko bazahora nawe ubwo akiyita amazina mpebeye urwaje mbese abantu bakiyita amazina atandukanye yo kwirambirwa kwikuraho amaboko kwitakariza icyezere kugitakariza Imana ariko mureke mbabwire Imana yabantumyeho ngo nimbahumurize mbabwire ngo ntago ariko bizahora ku bantu bamurindiriye nubwo ntagacuri kubona nubwo nta bimenyetso byo gutabarwa ndetse nubwo ijwi ry'Imana bishoboka kuba ritakivugana nawe ikabituje ikabicecetse nubwo ubona imbere n'inyuma hawe iburyo n'ibumoso uhose ntanzira uri kubona ngenje kukubwira ngo ntagwa Imana inyura mu nzira wayiciriye nta nubwo Imana ihagurutswa nuko wamaze gutaka ahubwo nje kukubwira ngo buryo Imana ni umubyeyi urenze nge nawe ni Imana imenye ibintu bikwiriye abana babo bayo nk'uko umenya gupangira abo wabyaye nje kukubwira ngo ntago Imana ari indorerezi mu byacu nje kukubwira ngo ntago ariko bizahora nk'uko watunguwe n'ibyago n'amakuba utabiteganyaga ni kugiye gutungurwa n'umugisha ndetse ni kutunguwe n'ineza y'Uwiteka ntago Imana yacu ariyo kutubabaza iminsi yose ntago ariyo kuturiza ngo iretse kudusetsa ntago ariyo kuduhangayikisha ngo ireke kutunezeza ntago Imana ariyo kuduha minerivare ngo twige twicarane diplome ntago Imana ariyo kuduha abana ngo iduha abana bataziga ngo iduha abana bazaba inzererezi ni Imana kwita no kubyarika duha nibizabarera nje kubwira mu mpande zose ngo nimuhumure siko bizahora ntago ariko bizahora umwuka w'iterabwoba umwuka w'ubwoba umwuka wo kwikuraho amaboko umwuka wo kumva abantu bapfuye umwuka w'ubwihebe umwuka wo kwigunga umwuka wo gutakariza Imana icyizere ni umwuka watatse abacuruzi wataka mva abantu bamumva abafite abana n'abatabafite abahombye
n'abagicuruza abashatse abafite ingo n'abatazifite abafite imishinga y'ubukwe n'abatarabugira ni umwuka wateye buri wese ku buryo n'umuntu udafite ikibanza afite ubwoba kubera ntago ari kubona yo kwishyura hanyuma n'uwaguze ikibanza ntafite ukwizera ko azacyubaka n'uwayubatse ntabwo afite kwizera ko ariko mana we ko azayuzuza satani yasutse umwuka w'ubwoba ariko nje kubabwira ngo imana irakora ku manywa na ninjoro kandi reka nkubwire nubwo itarakora iwabo iw'abandi yarakoze nubwo itarakugeraho ntabwo ihagaze gukora iri gukora hirya no hino utizerera kubyubona wizerere kubandi kandi yabarengeye ntabwo ari bo yafungiye ho amaferi ifite umugambi wo kugirira neza abantu bayo ngenje kukubwira ngo ntabwo ariko bizahora ntabwo uzahora mu mubabaro ndashaka ujye uganiriza umutima wawe uwuhe detaye kandi ujye uhumuriza umutima wawe uwubwira ibintu Imana yigeze ikora kera ndashaka kongera kwigirira ikizere kandi nkeneye kukigirira n'Imana wirebe ibikuzengurutse reba iby'Imana yakwamuruyeho hari iyo umuntu arira akarira mana birankomeranye ubuse koko ko umushinga w'ubukwe nkutangiye nzakuraho amajyambere ko ndifumbye nzakuraho inkwano reka nkubwire ubuse ushaka kumbwira ngo mari n'ivarisi n'ibikuvureri n'amashuka nibyo bifite agaciro kuruta umugabo Imana yaguhaye ariko mwanjye muba abanyamibare koko ariko shitani aragukubita neza akaguhorahoza umugabo si we wari buriya si wuhenze cyangwa uwo mugore hoya imana igukoreye igitangaza baragucaguye mu bakobwa bose uzimuziranye no mu bakobwa yakubitanye nabo bose abari wo wagwaho ntubarusha ubwiza ntubarusha uburebure ntubarusha amashuri urabizi nawe ubwawe none ugiye kurira ngo mari koko mari ngo imyenda uzambara ngo ikanzu y'abageni ngo ho uzakorera donc nguraho barafagitira ukabona birakomeye ubwo asiyo mibare ayo mafaranga ukeneye niyo afite agaciro kuruta fiasi Imana yaguhaye mwagiye mugira kwizera kuba Imana yaragutoranyirije umukobwa muzabana ikaba yaraguhuje nawe ubwo asiyo mukobwa ni inkwano igihenze ni ikihe ugende wikureho amaboko ari nabwo abana bajya bapfa kuri finale kubera kudakurura ngo mukurura ariko ako uzi ibintu Imana yagutanzeho kugira ngo ugeze muri iyo myaka urabona Imana ariyo yagufata ikakufata ikakujugunya mu biganza bya Satani uzi ibintu Imana yagutanzeho kugira ngo ugeraho ubuzi Imana inkubise fagitire y'ibirayi byose nari ibaze inkubise fagitire y'ibirayi kankubita fagitire y'agashyushyu na za nido nanyweye ikambwira amafaranga y'inzu sohora buri kwezi yeba batata we bishatse kuvuga ngo utuntu dusigaye nibure ugomba kubifata nk'ibitariho ndashaka ko mwongera kugirira Imana icyizere umuntu akicara agafata kuva yatangira kwiga gardienne agakomeza primaire agakomeza secondaire akagera muri université akiga koko ukabara yo minerva Imana yaguhaye ukabara ubwenge yaguhaye n'amatekyo kayakubitaho na dépenses zose zari ziri ku mutwe w'Imana Hallelujah. Imana ikaguha diplome. Hanyuma akavuga ngo bundi nayiboneraga iki nta soni ufite. Ubona Imana ari yo njiji yatanze minerivare igatanga bira bintu byose kugira ngo urangize. Ubona ko ari Imana yabihomba bikapfira mwaho ngusa utabonye akazi nta soni ufite. Mwe ko muzi gutangiza imishinga mukayirangiza urumva Imana ari itagira imishinga. Ntabwo ariko bizangoma. Niryo jambo nari nkuzaniye. Iyaguhaye minerivare ukiga ikaguha diplome yariyo yose ukaba uyicaranye. Menya ngo izaguha n'akazi kuko ntabwo Imana arinjije. Abana b'abantu nimutangiza ibyanyu mukabirangiza. Imana niyo yabicamo kabiri. Hanyuma wamara kugera mu rugo iki Imana yakoze nicyo gikomeye induruka yihumunwa ngo nta mwana ufite ubwo sereka nkubwire ahantu Imana iremera ko hahari urumva kubona umwana byo ni minota ingahe mwagiye murindira mukanakomera wende wari gutakaza ikizere uti sinzabyara kuko nyine ngaho nawe ariko narumbiwe koko Imana izamurundira urimo inzajya mvuga mu ndimi nyine zitandukanye ngaho se mbwira koko kuba uri umugabo
no kubura umugore wawe arahari ufite ubwoba gute bwo kubyara umugabo wawe arahari rindira imana yabahuje burya nta yindi gahunda yari ifite no kuba habana nicyo kintu igomba gukurikizaho nawe uricara wamaze kwikatira imyaka yo kubaho warayibaza urarangiza warayibaze wumva hari imyaka utazarenza wumva hari imyaka utazarenga none sundi ndovuga ngo iyo sinzayimara iyo wamaze tuvuge ko ari wowe wa mbese uri umubingwa moto wagenzeho wari umuhatari amamodoka wagenzemo impanuka ari gukora uzi gufata vora mbese kubutarapfa uri umuntu uzi gutekenika urupfu mbese urupfu uzi kurukwepa iyo rujura rukwepa kuburyo imyaka umaze ari wowe wayipangiye iyo ubaho wibarira imyaka n'imishinga ukayihagarika tububurwayi ngwaye nibutanyicejo buzanyicejo bundi ukaba warihambye kandi ugihumeka ukaba waratangiye kuraga wambira kuva ukivuka amajoro yawe waba warakesheje nayahe iminsi waba waririnze niyihe ese yakurinze mu myaka itambutse ntifite imbaraga zo kukurinda ntago ariko ubwigunge butumye abantu bagwa ubwigunge butuma abantu batakariza imana icyizere kwikuraho amabono ko no kutizera bitumye abantu mujya mu byaha kugira ngo mubeho muramuke ariko nje kukubwira ngo imana iracyakora kandi nje kukubwira ngo ntago ariko bizaguma maze nanjye siko bizahora hakuzi ko nanjye atari ko bizahora ibaze none uho umwana umungara nawe ngewe mbyaye gatanuma kandi nifitiye icyizere ko ngomba kubaho kandi nkabaho neza ntago nzasazira mu marira ntago nzasazira mu mubabaro hoya hoya ntago nzasazira kuri moto ngenda kuri moto barakubeye nzabona imodoka nitware kuri vora kuri vora ubundi mbe mu gipangu cyanjye kitikoraho urumva nimba afite icyizere nenda kuzuza imyaka 40 wowe umwana muto nka ufite imyaka 20 mana wo ibaze koko uracyafite imbaraga uracyafite ubushobozi mwitakariza imana icyizere kuko na nyuma ya zera imana irakora nje kubabwira ngo ntago ariko bizahora ntago uzahora mu marira y'abana bakunaniye ntago uzahora mu marira y'abarozi bakuroga ntago uzahora mu marira y'ubukode ubura ntago uzahora mu marira y'ubuzima urimo ntago uzahera uzahora kuri uwo mushahara ntago uzahora kuri iyo ndyo ndabizi umuntu abaho akavuga ati subuko ko nzarya akaboga ngo akaboga akubwire nge najyaga mwire ngo imana ngo koko mana kuko nzabona irindazi suwe irindazi nimba hari ikintu ntakoza mu kanwa irindazi ririmo kuko imana yampaye ibirenze ibirenze amandazi nanjye narya umugati hibaze n'ukuri ariko ngiye kurya umugati ndiwe muri simba ndarobanura nuwo muri simba imana yampaye ibintu birenze imigati nyereka ko ijambo ry'imana ravuga ngo imana ikora ibiruta ibirenze ibyo dutekereza kuko ngo abana bawe bazahinduka baba bahanuzi bazahinduka baba bavuga butumwa bazahinduka baba baririmbyi baba bacuranze bazahinduka ubuse koko nanjye koko nakicara mu nzu yawe simpe no kwicara mu nzu yawe no muri etage yawe wahicara ubuse koko nanjye ubimana ampindurira akazi yakaguhindurira wakoreshwaga nawe ugakoresha ubuse koko nanjye nacuruza nkicara Mateusi ivuga ngo Dubai kena mpfa namwe nuko mugarukira hafi tundi nujya gusaba wajye umenya ko utari imbere ya meya nuka ugira ngo uri imbere ya gitifu ntabwo uri imbere ya pasiteri n'umushumba uri imbere y'Imana ifite amaboko haleluya Imana itanga akazi itarebye diplome Imana itanga akazi itarebye diplome igatanga abagore n'abagabo reka nkubwira wa musore we Imana itanga abagore itarebye mu ikofi igatanga abagabo itarebye amataye n'amaguru Imana idafite ibyo yubakiraho n'ibyo ishingira upfa kubuyemera ndetse uyizera nje kwabwa ngo nimuve mu bwigunge Satani yibihererana Imana yacu irakora kandi Imana yacu iracyakora mureke mbabwire Abisiraheli bagiye bahura n'imisozi bari imbere Abisiraheli bigeze bakora urugendo ariko bahura n'ikintu bita umusozi wa Yeriko umusozi wa Yeriko ubabamba imbere baragenda baracebura baragenda bahura n'akaga n'amakuba ngo barebe umusozi ukuntu ureshya byonyine bagahita bajya muri koma bati niyihe mana koko yahirikiye Yeriko
Abisiraheli bagiye bahura n'ibishako bibakomereye mu nzira, ariko amaboko y'Imana yacu agenda babera maremare, amaboko y'Imana yacu agenda bamagari, amaboko y'Imana arabarwanirira, Imana ikajya ibigisha kurwana, bagera kuri Yeriko Uwiteka kabere kuko bayitambuka. Bageze Yeriko Uwiteka babwira ukuntu bazayizunguruka. Haleluya. Ariko ngo Yeriko irahirima, Imana ishimwe. Bageze kuri Ayi hamaze gupfa abagabo ni 35, Imana ibereka ukuntu kuri Ayi bagomba gutera kandi bakanesha. Bageze ku nyanja, Uwiteka abereka ukuntu inyanja igomba gukama. Reka nkubwire, Uwiteka agenda kubita ababisha b'Abisiraheli bakajya bagenda binjira mu bihugu bikomeye kandi batari reka nta ntwaro bari bafite. Bageraga mu butayu, Imana ikabaha icyo kurya no kunywa mu butayu, ngo abana babo reka nkubwire imyenda ngo bambaraga mu butayu, uko bakuraga niko n'ikanzu n'imyenda bambaraga yakuraga n'inkweto zabo niko zameraga. Hanyuma ngo baza gusonza, ngo barangije babwira Imana ngo nibahe inyama barazikumbuye, Imana ibashakira inyama. Barangije ngo barongera barataka ngo inzara ibahamano mu butayu. Imana yagiye ibana n'Abisiraheli ntiyabakoze isoni, kereka iyo bayikozaga isoni, iyo Mana rero niyo Mana nyamara. Nje kukubwira Imana yambukije Abisiraheli inyanja igaca inyanja mo kabiri. Haleluya. Ntabwo ufite ikibazo kiruta inyanja. Imana yaciye inyanja igacamo umuhanda. Kandi ngo umuhanda Imana yaciye nta byondo byari birimo, nta n'ivumbi. Ntibigeze banyerera ngo kubera ko hanyerera ngo hamaze bambukiye ahumutse. Ubwo si Imana ifata umuhanda ikawuca mu mazi ako kanya ibikoresheje ukuboko kwayo gukomeye. Ni Imana igomba guca inzira mu buzima bwawe. Ni Imana yaca inzira mu kazi kawe. Ni Imana ica inzira mu bana bawe. Ni Imana ica inzira mu rugo rwawe. Ni Imana ica inzira muri business. Ni Imana ica inzira aho hantu hakomeye. Ni Imana ica inzira muri ubwo burwayi. Ni Imana ica inzira ahantu hateye ubwoba. Ni Imana ica inzira nticirwa inzira. Nje kukubwira ngo na nyuma ya zeri irakora. Ntabwo ari twebwe Imana yafungiyeho amaferi. Hari ibintu Imana ngiye yakoze birantangaza. Iyo ndebye urugamba Yohana yahuye narwo, hari utekereza ndavuga ngo genda Mana ufite amaboko. Yohana ngo bamutaye mu ngunguru y'amavuta, baravuga batagasaza kakavuga butumwa turagashiririje. Ariko umva inzira, Imana ica inzira mu mavuta ma. Ahubwo aya mavuta yo kugira ngo Yohana ashirire, Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo yavuyemo afite umubiri ngo nk'uw'uruhinja. Imana ikure ibishoboka mu bidashoboka. Imana yagiye irwanirira abantu batubanjirije. Imana yagiye irwanirira abakozi bayo ba kera. Igenda ica inzira aho zitari. Nari nje kukubwira ngo mu nzira zirenze 1000 Bibiliya ivuga, Uwiteka agufitiyemo inzira. Ntiwuzongere kwirwanirira. Ntuzongere kwisabira gupfa. Wikuraho Imana amaboko, kuko ntigeze igukuraho amaboko. Imana iri kugutekerezaho, igufitiye umugambi. Mu bukumi bwawe wikiheba, hari umugambi Imana ikubikiye. Mu bushomeri bwawe, mu nzara ufite, mu buzima bukomeye, muri ibi bihombo wahuye nabyo bya korona, hari ahantu wahombeye, Imana ifite ahantu uzungukira. Ntabwo byarangiye, nicyo ninje kukubwira, tugiye gusenga. Ntabwo byarangiye. Wenda uba uri umusaza, tangiye kunama. Wenda uba uri umukecuru, tangiye kuzana iminkanyari. Wivuga ngo urakuze. Si ibisubizo by'abana banjye Imana izabimpa ntagishoboye kubyicaramo. Iyo mibare yihorere. Ni Imana ica inzira aho zitari. Imana ni iy'igitinyiro n'icyubahiro. Njye nagiye mbona imbaraga z'Imana zikomeye ku buzima bwanjye. Mbona Imana narayibonye. Mba numva nakubwira ngo na nyuma ya zeri Imana irakora. Yigirira icyizere kandi igarura. Gira ibyiringiro. Hoya gira ibyiringiro. Amajwi yo kugucogoza yakubita yirukane. Amajwi yo kukuzimya haya akwereka ko byarangiye. Wiyaha agaciro. Hagacira Imana idapfa. Ntabwo izapfa ngo uyishyingure. Ntabwo Imana izakwihakana ngo iguteze abantu nk'uko abandi babigenza. Tugiye gusenga. Ngaho mbabarira ufashe dusenge. Mana nziza. Mana y'icyubahiro n'igikundiro. Haleluya. Imana yambaye gukomera.
Imana igira imbaraga. Imana ifite gukiza. Imana ikora no ku munota wa nyuma. Imana itabwirwa ibyacu. Imana ititiranya amazina. Imana izaho buri wese ataha. Imana ikemura ibibazo ntawe igishije inama. Imana irengera abo yashyize ku isi. Imana ikurikirana abo yabyaye. Imana idaterera iyo. Imana ibyara kandi karera. Imana itandukanye n'abantu. Imana ifite amaboko magari. Imana yambaye icyubahiro no gukomera. Imana ivuga ibintu byose bigaceceka. Yahaguruka ibyagendaga byose bigatuza. Imana itegeka amazi akumva. Imana yabambye ijuru n'isi. Imana umukozi w'umuhanga. Imana ngari kandi nziza. Ngucire bugufi kandi ndakubashye. Mwami Yesu, aka kanya ijambo ryawe nirizima. Wadushyigikiye natwe ndasenze mu izina rya Yesu sengeye ijambo ryawe ngo urigere kure uricire inzira uriharurire rigere ku muntu wese ryagenewe iri jambo rihi ryuhagire iri jambo risige iri jambo ryambike iri jambo ribohore iri jambo riturisha abantu iri jambo ribiry'umumaro rihinduka iry'agaciro umuntu wese uryumva ahindurwa n'imbaraga zawe zikomeye rema ibyiringiro mu bawe genderera ifubye n'abapfakazi genderera abatagira epfo na ruguru kandi shyigikira abakozi bawe mana byutsa baguye vomerera abantu bakakaye itamurere kuri buri wese rema ishimwe mu matorero itorero girira neza bo wasize ukabahamagara rema ibyiringiro bifite ubugingo n'ubuzima haleluya mwami ndasenze kugira ngo umurimo wawe ukorwe muri aka kanya kandi ndagushimiye ko ari cyo ukoze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen nyuma mbifurije amahirwe masa yo kongera kugirira Imana icyizere kandi mbifurije amahirwe masa yo kugira ibyiringiro nkubwira ngo niko bimeze ntago ari uko bizahora Imana rero nibaho umugisha mukomeze gukora subscribe mukomeze gukora share mukomeze kwandika kuri comment muduhe inama n'ibitekerezo kandi Imana y'amahoro ibazigame no mu bundi buryo Imana nibaho umugisha Mana turagushimye ko waduciriye inzira muri iyi minota kugira ngo tugaburire abantu bawe ibyo kurya by'umwuka ndagushimye ko wandinze ukandindana nabiteguye kumvira ijambo ndakwinginze kugira ngo ushyigikire mu buryo bwo kuvuga kandi umpa amagambo y'ibisobanuro mwami Yesu ntago namenye ikintu cyatuma abantu bawe bagubwa neza bakabohoka ariko imbaraga zawe ndetse n'ukuboko kwawe kunshyigikire nicarane nawe kandi mpabwe amagambo y'ubwenge n'ubuhanga guturutseho maze rero ndakwinginze ngo njyewe ugiye kugabura n'abagaburirwa twese tubonere umugisha kuri wowe ngaho dushyigikire ushyigikire kandi ushyigikire n'abumva maze abahinduka bahindurwe n'imiburo yawe ukomanga umukingure kandi uguhamagara umwitabe ndagushimye kugiye kunshyigikira muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo amen